inshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda ntukanambabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuza amahoro n'umutwe ntabwo araguwe neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ndi jewe, ngo wewe jewe, ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa, ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi, bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Mbashimira ku bwitange bwanyu bwa buri gihe bwo gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Uno munsi umwami Yesu yasubiye kutugirira ubuntu bwo kutugaburira ijambo rye dukeneye muri no minsi y'imperuka, kugira ngo azasange tumwiteguye tutazakorwa n'isoni. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yampaye buduhamagarira gukanguka. Batabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere 37 byatambutse kuri buno butumwa, twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka kwari ukwibagirwa Imana, ukayikura mu bitekerezo byawe, umutima wawe ugahugira ku bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka no gutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mitima yacu, tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe, ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make, umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana. Aba yarateye Imana umugongo kubwo gutakaza ubwo bushobozi. Satani acaza agafata icicaro mu mutima we, akurira kuri bimwe yagize ibigirwamana bye, akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu bundi buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu. Iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo, tugendera mu bubata bwe, akadukoresha ibyangwa n'Imana, kuko niwe se w'ibyaha. Umuntu usinziriye utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ari bituma tuva ku Mana, tukimura Imana mu mitima yacu, bikaba ari byo dushikamisha ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiriye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami Yesu atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze inama ya mbere atugira ko ari ukwitondera amategeko ye, ariyo yaya kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho nuko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano twayimana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho iduhugurira guhora twiteguye, nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera. Bitabaye ibyo ntituzabona umwami Imana. Mu biganiro byatambutse twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icyo ari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe, kandi duhore twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musomye cya gitabo nandika cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mwasobanukirwa kurusha. Twanaganiriye no ku mpamvu abantu bakira agakiza ariko bakadindira, ntibigere batera imbere ngo bahinduke bezwe. Twanaganiriye no ku mpamvu n'uburyo abantu baba barakijijwe bakuzuzwa umwuka wera w'Imana, bakagera no ku rugero rwo gukorera Imana
hama bakagwa bakabivamo. Haba gukomeza amategeko y'Imana ariyo kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse, haba gukomeza amasezerano twahaye Imana n'abantu, haba ikibazo cyo guhora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Izi nama zose Yesu atugira zikubiye mu gice kinini cya mbere cy'impanuro, aho Yesu Kristo yatubwiye ngo muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nicyo gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Iri ni ijambo dusanga muri Luka mu gice cya 12 ku murongo wa 35. Igice cya kabiri kigari cy'impanuro umwami Yesu aduha kugira ngo duhore turi maso ni iki: mwirinde mudahagarika imitima yanyu, mwirinde abajura b'amahoro n'umunezero. Igice cya gatatu kigari cy'impanuro umwami Yesu aduha kugira ngo duhore turi maso nuko dutwarana, kuko ijuru riratwaranirwa kandi intwarane zirigishamo imbaraga. Igice cya kane kigari cy'impanuro umwami Yesu aduha kugira ngo duhore turi maso ni iyi: twirinde uko tugenda tutagenda nk'abatagira ubwenge. Ibi bice uko ari 4 twabiganiriyeho mu buryo burambuye. Mu biganiro biheruka twatangiye kuganira ku gice cya 5 cy'impanuro Yesu Kristo aduha kugira ngo tutazatungurwa no kuza kwe. Nacyo ni iki: mube maso musenge. Iyi mpanuro umwami Yesu yatugiriye ubwe yanditse muri Luka 21 ku murongo wa 34 na 35. Yaratubwiye ati mwirinde imitima yanyu ye kuremerwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'iyi si. Uwo munsi ukazabatungura kuko uzatungura abantu bose bari mu isi umeze nk'umutego. Nuko rero muje mu amaso musenge iminsi yose kugira ngo mubone uko murokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Umwami wacu Yesu Kristo adusaba kwirinda ibiremerera imitima yacu, bikaduhagarika imitima, bikimura Imana mu mitima yacu. Ibyo bikaba byatuma tuba abasinzi bo mu mwuka, batagitekereza ku Mana ahubwo bahora batekereza ku maganya y'iyi si. Nayo amaganya y'iyi si arahari kubw'ibyago byo mu minsi y'imperuka byagwiriye. Nicyo gituma tugomba gushakisha uburinzi bw'Imana bwo kudutabara kugira ngo tudahitanwa n'imivo y'ibigeragezo tukava ku Mana. Kandi ubwo burinzi bw'Imana bubonwa n'abasenga uko Imana ishaka. Amasengesho niyo atwegereza Imana, none imbaraga z'umwuka wera zikatumanukira, zikatugota, zikaturinda ibyago kandi zikaturinda ikibi n'igisa nacyo. Ni kuri izo mpamvu tugiye kumara ibyumweru bitari bike twiga ku gusenga. Nagira ngo twungurane ibitekerezo ku murimo wo gusenga kuko ari wo murimo ukomeye muri ino si, kandi umwami Yesu akaba aratubwiye ngo murasenga ntimusubizwe kuko musenga nabi. Birakwiye rero ko tumenya gusenga neza uko bikwiriye kugira ngo uko dusenze dusubizwe. Twavuze ko tugomba kuganira ku murimo wo gusenga twishyura ku bibazo 7 bikurikira: gusenga ni iki? Umumaro wo gusenga ni uwuhe? Ni bande Imana ishaka ko bayisenga? Inzitizi z'amasengesho ni izihe? Ni ibiki tugomba gusengera? Dusenga dute? Ubwoko bw'amasengesho ni ubuhe? Ibibazo 3 bya mbere twararangije kubiganiraho mu buryo burambuye mu kiganiro cya Kanguka 33. Twatangiye kuganira ku nzitizi z'amasengesho arizo zizi: gusengana ibyaha, gusengera ibitajanye n'ubushake bw'Imana, gusenga no kwizera guke, gusenga utazi nawe icyo ushaka icyo ari cyo, gusenga uterekana uruhare rwawe mu byo wifuza ku Mana, gusengera abandi ibyo nawe utarabasha kugeraho mu buryo bw'umwuka, gusengana uburyarya, inzigo n'ishyari mu mutima, kutumvikana n'uwo mubakanye, kutuba ababyeyi n'abakureze cyangwa abantu bakuru, kutita ku mategeko y'Imana, kutita ku bakene, kuva mu murimo w'Imana no kudasengana umwete.
ku biganiro bitanu byaheruka twaganiriye ku nzitizi 11 za mbere z'amasengesho. Uno munsi turaganira ku nzitizi ya 12 ariyo yiyi kuva mu murimo w'Imana. Imbere yo kuvuga ku kungene kwirengagiza umurimo w'Imana bituma nayo itwima amatwi, numva ari byiza yuko tubanza tugasobanukirwa neza ku gukorera Imana icyo ari cyo n'umurimo w'Imana uwo ari wo tugomba kurangura. Icya mbere, gukorera Imana ni iki? Mbese bivuga iki? Gukorera Imana mu by'ukuri ni ugukorera abandi bantu nkatwe, ariko nyene ukemera kubakorera ukoreshejwe n'Imana. Imana ni urukundo, nicyo gituma ukoreshwa n'Imana akorera mu rukundo nyakuri, atari urwagahemo, ahubwo urukundo ruva ku mutima kandi umutima uciye bugufi. Ibyo bintu byose rero ukorera abandi bantu kubw'urukundo ubakunda, ugamije kubungura haba mu buryo bw'umubiri cyangwa bw'umwuka, utagamije na hato kubakuramo inyungu zawe bwite, ugukorera Imana. Ahubwo ubakorera wiyibagirwa kugira ngo wungure benshi. Tugomba rero kumva no gusobanukirwa neza ko gukorera Imana ari ubuzima, ko gukorera Imana ari imibereho ya buri munsi. Umuntu ntabwo yavukiye kwiberaho, yavukiye kuberaho abandi. Nicyo gituma Bibiliya mu Bagalatiya mu gice cyaho cya 6 ku murongo wa 2 tubwira iti, mwakirane ibaremerera kugira ngo abe ariko musoza amategeko ya Kristo. Kandi amategeko ya Kristo ni uko dukunda Imana kuruta byose, natwe hagati yacu tugakundana nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira. Ubundi nta n'uwavuga ngo akunda Imana atigeze abona adakunda mugenzi we babana. Iri jambo rero ridusaba gufashanya no gutabarana, tugahora dushakisha uburyo twakura abandi mu makuba, tukaruhura abarushe n'abaremerewe uko dushobojwe. Iri jambo naryo turarisanga mu Migani mu gice cyaho cya 17 ku murongo wa 17. Igihe cyose rero ubaho ubuzima bushingiye ku rukundo, haba mu muryango wawe, haba mu baturanyi bawe, haba mu wo mukorana, haba mu wo musengana, ubugaragaza Imana muri wewe, bigatuma abo muri kumwe bashima Imana, bikabaviramo nabo kuyikunda no kuyigarukira. Uku niko kunga Imana n'abantu, kandi niwo murimo twahawe n'Imana. Ikibazo cya kabiri tugiye kuganiraho ni ukumenya umurimo w'Imana uwo ari wo. Twebwe abamaze kwiyunga n'Imana kubwo gukizwa tukavuka ubwa kabiri, umurimo yaduhaye ni umwe, ni ukuyunga n'abandi nk'uko ijambo ry'Imana riri mu Bakorinto ba 2 igice cyaho cya 5 ku murongo wa 17 na 18 ribitubwira riti, umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari cyaremwe gisha, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bisha. Ariko ibyo byose bituruka ku Mana yinze natwe ku bwa Kristo, ikaduha umurimo wo kunga n'abandi. N'ubundi mu Kinyarwanda bavuga ngo inshuti ikugeza ku yindi, cyangwa ngo inshuti igusiga iyindi. Akenshi abantu bitiranya umurimo w'Imana n'impano Imana itanga kugira ngo abantu barangure umurimo wayo. Hari abo Imana iha impano yo kuririmba, abandi impano yo guhanura, abandi impano yo kuvuga ubutumwa, abandi impano yo kwigisha ijambo ry'Imana, abandi impano yo kuyobora n'ibindi. Imana itanga uko ishaka nk'uko yabigambiriye kera. Izi mpano zose dukoresha ku bakorera Imana badakorera inyungu zabo, intego ni imwe, ni ukunga Imana n'abantu. Ikibazo cya gatatu tugomba kuganiraho ni ukumenya ngo ni bande by'ukuri babasha gukora umurimo w'Imana wo kuyunga n'abandi bantu. Abo Imana yemera ko bayikorera n'abiyunga nayo bakayibera inshuti, nabo nabera imbuto. Kandi twavuga ko imbuto tugomba kwera ko ziri ubwoko butatu, kandi tukagomba kuzera zose. Umwami Yesu yadutoranirije kwera imbuto, kandi imbuto zigumaho zizasoromwa n'ab'iki gihe ndetse n'abo mu bihe bizaza kugeza Umwami Yesu Kristo agarutse. Iri ni ijambo dusanga muri Yohana
mu gice cyaho cya 15 ku murongo wa 16. Imbuto rero tugomba kwera twavuze ko ziri ubwoko butatu. Ubwa mbere hari imbuto tugomba kwera, nayo niyo kwezwa. Imbuto zo kwezwa ni ukubasha gutegeka imibiri yacu kugira ngo idakomeza gutwarwa n'irari, ahubwo itegekwe n'umwuka wera w'Imana. Mu yandi magambo, umubiri wacu ntitugomba kuwuhindura imbata y'ibyo twifuza, ahubwo tugomba kuwuhindura imbata y'Imana, ukajya ukora ibyo Imana ishaka. Ibyo Imana ishaka tuzabimenyeshwa nuko twemera ko Imana idutekerereza, tukayoborwa n'ibitekerezo byayo. Ibitekerezo by'Imana bizama mu mitima yacu ari uko twerekeje imitima yacu ku by'ijuru tukayikura ku by'isi. Iby'ijuru ni Imana n'ijambo ryayo. Igihe cyose imitima yacu tuzayishikamisha ku ijambo ryayo no kuri yo, ibyo twahora turarikiye byadushukashuka bikadukoresha ibyaha bizatuva mu bitekerezo, dusigare dukora ibyo Imana ishaka. Uko niko gutungana, niko kwera imbuto zo kwezwa, tugasubirana ya shusho y'Imana yari yaraturemanye, tukava mu kwikunda tukambara urukundo, tukava mu binyoma tukavugisha ukuri, tukareka kwishyira hejuru tukicisha bugufi, tukava mu bwigenge ahubwo tukumvira ukuri ari ryo jambo ry'Imana. Uko niko guhinduka Imana idushakaho kugira ngo tube ibyitegererezo by'abandi, nabo bazahindurwe n'ingeso nziza batubonana, babashe nabo kwiyunga n'Imana. Uko twezwa tugahinduka tukaba basha, muzabyisomere muri bya bitabo nanditse, na cyane cyane cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana. Mu Efeso 2 mu gice cyaho cya 20, ijambo ry'Imana ratubwira riti, mukwiye kwiyambura umuntu wa kera uheneberezwa no kwifuza gushukana, mugahinduka basha mu mwuka w'ubwenge bwanyu, mukambara umuntu musha waremewe ibyo gukiranuka no kwera, bizanywe n'ukuri nk'uko Imana yabishatse. Nuko rero ubwo mwabatuwe ku byaha mukaba imbata z'Imana, mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa, kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho. Iri ni ijambo dusanga mu Baroma mu gice cyaho cya 6 ku murongo wa 22. Kandi ikitubatura ku cyaha ni ukuri ari ryo jambo ry'Imana, nk'uko tubisanga muri Yohana mu gice cyaho 8 ku murongo wa 31. Dukwiye kuba intungane z'intakemwa, tukaba intangarugero, kandi natwe tukabyimenyaho, ku buryo natwe twabasha gutinyuka guhugurira abandi ngo badufateho icyitegererezo, nk'uko Pawulo yabwiye Abafilipi mu gice cyaho cya 3 ku murongo wa 17 na 18 ati, bene data mugire ikirenge mucange, muhuje imitima, kandi mwite kubakurikiza ingeso zacu izo mudufiteho icyitegererezo. Hari benshi bagenda ukundi, abona babwiye kenshi, nanone ndababwira ndira yuko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo. Amaherezo yabo ni ukurimbuka, Imana yabo n'inda, bahoza imitima ku by'isi, naho twebwe iwacu ni mu ijuru. Pawulo asaba Kristo kumufataho icyitegererezo cyo kuba iby'isi byarataye agaciro imbere ye kubwo kubona Kristo, ngo byari byaramuhindukiye nk'amase, kandi kera ari byo byari indamuye. Umutima we wari usigaye waravuye ku by'isi, usigara uhurumbira iby'ijuru. Natwe dukwiye guhinduka tukava mu byo turarikira, tukagera ku rugero rwe, niho tuzabasha gukorera Imana mu nyungu zayo atari zacu, tugakorera Imana dushaka ijuru, tunafasha n'abandi kuzarigeramo, kuko tuzi ko abazahindurira abandi gukiranuka ko bazabona ijuru kandi bakaba bakuru mu ijuru. Imbuto za kabiri tugomba kwera ni imbuto zo kwizera. Imbuto zo kwizera ni ukwihangana. Ukwihangana kwacu mu bigeragezo duhura nabyo bituma Imana idutabara, ikatugaragarizaho imbaraga zayo, ubwiza bwayo n'urukundo rwayo, bigatuma benshi bizera Kristo, bakiyunga gutyo n'Imana ihoraho. Nicyo gituma guhamya Imana kubyo yadukoreye ari ingenzi, kugira ngo n'abandi bari kunyura mu ngorane twanyuzemo
bagire kwizera badahava batakaza ibyiringiro bakava ku Mana. Umwami Yesu yadusobanuriye neza inyungu zo kugeragezwa igihe Lazaro yapfa akamuzura. Muri Yohana 11:14 umwami Yesu yabwiye abigishwa be ati, Lazaro yarapfuye, nanje nezerewe ku bwanyu kuko ntari impari, kugira ngo noneho mwizere. Ikigeragezo cy'urupfu rwa Lazaro cyanejereje Yesu Kristo, kuko Imana yagikoresheje kugira ngo benshi bizere biyunge nayo. Hano Yesu atugaragariza ko n'intumwa ze zagendana nawe ko zitari bwamwizere kugeza umunsi yazuye Lazaro. Urumva rero Imana ntitunyuza mu igeragezo kubwo kutwanga cyangwa kubwo kuba ari ingome, ahubwo ni kubw'urukundo Imana idukunda. Mu igeragezo niho Imana itwigishiriza ikadukomeza, noneho tukagira kwihangana kutanyeganyega, gutyo tukabasha kubinyuramo dutuje, tutitotomba kandi tudahamuka, ahubwo tunezerewe kandi dushima, twikomereje ku Mana. Ikindi, kwihangana kwacu kugaragarira benshi ku Mana nk'uko nari maze kubivuga. Urumva rero ibigeragezo biduhesha kunesha twebwe ubwacu, kubwo kunesha tugafasha n'abageragezwa nkatwe kunesha, tukabunga gutyo n'Imana. Kubwo kwizera kwacu tuzabona ubugingo buhoraho kandi tuzagarura benshi mu gukiranuka. Ingororano zacu zizaba nyinshi mu ijuru. Kwizera no kwihangana byacu bituma kandi Imana ihimbazwa kandi abantu bakayubaha, bakanayitinya, kuko ari Imana ikomeye kandi ishobora byose. Ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 57 ku murongo wa 13 rirabihamya muri aya magambo riti, unyizera akihanganira ibimugerageza niwe uzahindura igihugu kandi azaragwa umusozi wera w'Imana. Hano natanga urugero rwa Daniyeli na bagenzi be bari baragizwe abanyagano mu gihugu cy'amahanga ca Babiloni. Daniyeli yari yarahimbwe Beluteshazari, yemeye kujugunywa mu rwobo rw'intare kuko yanze gusenga umwami Dariyo, atabarwa n'Imana imukiza iminwa y'intare. Bagenzi be nabo ari bo Saduraka na Meshaki na Abedenego bajugunywe mu itanura ry'umuriro kuko bari banze gusenga igishushanyo cy'inzahabu ca Nebukadinezari. Imana ibarinda gusha, bava mu itanura ry'umuriro ataco babaye. Abo basore uko ari bane Imana yarabatabaye mu buryo bw'igitangaza, kuko bihanganye bakubaha Imana, bakayizera, bakanga gusenga indi mana itari Imana nyakuri ya Isirayeli. Umusaruro wavuye muri uko kwihangana kwabo no kubaha Imana nuko Imana yahimbajwe n'amahanga yose. Abatari bayizi barayimenya, n'abatayubaha barayubaha, kuko ari umwami Nebukadinezari, ari umwami Dariyo bahaye abaturage bayobora bose amategeko yo kubaha Imana y'abo basore b'abanyagano b'Abanyisirayeli. Umwami Nebukadinezari yasohoye itegeko rivuga riti, Imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego ishimwe, niyo yohereje marayika wayo akiza abagaragu bayo bayiringiye, kuko bigurukije ijambo ry'umwami bagahara amagara yabo kugira ngo batagira indi mana yose bakorera cyangwa ngo bayisenge. Nicyo cyatumye nca iteka kugira ngo umuntu wese wo mu moko yose n'indimi zitari zimwe azavuga nabi Imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego azatemagurwe, kandi urugo rwe ruzahindurwe nk'icyavu, kuko ari nta yindi mana yabasha gukiza bene aka kageni. Ibyo bishize umwami yogeza Saduraka na Meshake na Abedenego mu gihugu cy'i Babiloni. Iri ni ijambo dusanga muri Daniyeli mu gice cyaho cya 3 ku murongo wa 28 kugeza ku wa 30. Umwami Dariyo nawe amaze kubona Daniyeli atariwe n'intare, nawe yarashizeho itegeko, aravuga ati, shizeho itegeko ngo abantu bo mu butware bwose bwo mu gihugu cyanjye bajye bubaha Imana ya Daniyeli, bahindire imishitsi imbere yayo, kuko ariyo Mana nzima ihoraho iteka ryose. Ubwami bwayo ntibuzarimbuka, kandi ubutegetsi bwayo buzagera ku mperuka. Niyo irokora igakiza, ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi,
kandi niyo yakijije daniyeli inzara z'intare. Nuko ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro umuperesi, daniyeli agubwa neza. Iri ni ijambo dusanga muri daniyeli mu gice cyaho cya 6 umurongo wa 26 kugeza ku wa 29. Ingero z'aba basore ziratwereka umusaruro uva mu kwizera no kwihangana kwacu. Imana ibyungukiramo abayoboke. Abatureba bahugukira kumenya Imana, nabo bakizera bakagarukira Imana. Natwe ubwacu twishimirwa n'Imana n'abantu, tukakura icyubahiro haba mu isi ndetse no mu ijuru. Ibi nibyo byatumye Yakobo yandika mu gice cya mbere cy'ibaruwa rye ku murongo wa 2 ati: mwemere ko ari iby'igiciro kandi ari iby'igikundiro rwose, nimugubwa gitumwo n'ibibagerageza bitari bimwe. Mumenye ko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana, ariko mureke kwihangana gusoze umurimo wako, mubone gutungana rwose mushitse mutabuzeho na gato. Nuko rero kugeragezwa n'Imana n'ubuntu bwayo tugomba kwishimira, kuko niko kutugeza ku mahoro n'umunezero birambye bidahubanganywa n'ikintu na kimwe icyo ari cyo cyose uko cyaba kimeze kose. Niko kunesha muri ino si ugomba kuranga abana b'Imana bose. Ikindi tumenye ko atari abantu bose bagirirwa ubwo buntu n'Imana. Imana igerageza abizi ko ari abana bayo. Abandi ibyago n'amakuba banyuramo ni ibihano bwo kuba barakoze ibyaha. Tujye tumenya rero ibyo tunyuramo ibyo ari byo, tugire uko tubyitwaramo. Nyimba ari ibihano, dusaba imbabazi, tubabarirwe ku byo twakoze bibi. Nyimba ari ibigeragezo, twishimire mu mwami wacu kugira ngo umusaruro yatugambiriyemo wose awubone. Ndanyuzwe kuko mufite ndamahoro, ndashima cyane ko yambonye akanshyigikira. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. Imbuto za gatatu tugomba kwera nizo gukiranuka. Mbese gukiranuka ni iki? Abantu benshi baja bitiranya gukiranuka no kwera, ariko dukwiye kubyumva neza tukabisobanukirwa. Kwera ni ukuva mu byaha, kandi imbuto zo kwezwa ni ukwihanira kureka tugahinduka ibyaremwe bishya by'ukuri. Noneho gukiranuka ni ukugira urukundo, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira muri Yohana wa mbere mu gice cyaho cya 3 ku murongo wa 10 riti: umuntu wese wabyawe n'Imana ntakora ibyaha kuko imbuto yayo iguma muri we, kandi ntabasha gukora ibyaha kuko yabyawe n'Imana. Icyo nicyo kimenyekanisha abana b'Imana n'abana ba Satani. Umuntu wese udakiranuka cyangwa udakunda mwene se si uw'Imana. Nuko rero imbuto abakiranutsi bera ni ukwirinda guturuka ku rukundo bafitiye Imana n'abantu. Buriya ukunda wirinda kumubabaza, ugahora uharanira kumunezereza, ntumugirire nabi. Niyo ucitswe ukamubabaza, wihutira kumusaba imbabazi kugira ngo wiyunge nawe vuba na bwangu. Ntugambire na rimwe kumugirira nabi. Umuntu ufite urukundo akarugaragariza bose, agakunda n'abamwanga, agaragaramo Imana, kuko Imana ni urukundo kandi ikorera mu bantu. Urwo rukundo ruzatuma abantu bashima Imana, igukoresha ikabagirira neza, noneho nabo bakunda Imana biyunge nayo. Iri jambo riri mu Bakorinto ba 2 mu gice cyaho cya 9 kuva ku murongo wa 12 kugeza kwa 15 rirabihamya, aho Pawulo yabwiye Abakorinto bakunda gufasha abandi bagatanga. Niho yababwiye ati: uwo murimo wo kugabura ntumara gusa ubukene bw'abera, ahubwo utera benshi guhimbaza Imana, bayihimbaza kubw'ubuhamya
bw'uyu murimo mwitangiye, mukemera kugandukira ubutumwa bwiza bwa Kristo, mukagira ubuntu bwinshi bwo gufasha abandi. Tumaze kubona ko abera imbuto zo kwera arizo ziduhesha kubaha Imana kubwo kuva mu bibi. Abera imbuto zo kwizera arizo zitugeza ku kwihangana. Abera imbuto zo gukiranuka arizo zitugeza ku kwirinda. Abo nibo bakozi b'Imana nyakuri, kuko nk'uko twabibonye nibo babasha kugaragaza Imana ibarimo, bakayigaragaza uko iri mu bubasha bwayo, ubushobozi bwayo n'ubwiza bwayo. Noneho abantu batari bazi Imana cyangwa bagoyagoya mu gakiza kabo bakamenya Imana, abandi bagasubizwamo imbaraga, bikabaviramo gukunda Imana no kwiyunga nayo. Kandi tumenye ko uwiyizi wese ko ari umwana w'Imana agomba kwera izo mbuto uko ziri ubwoko butatu. Umwami Yesu yaratwibwiye ko abera imbuto nizo nshuti z'Imana, kandi icyo basabye Imana cyose arakibaha. Yabitubwiye muri Yohana 15 ku murongo wa 16 na 17 ati, simwe mwantoranije ahubwo nije wabatoranije, mbashyiraho kugira ngo mugende mwera imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye akibahe. Nitwera imbuto rero, ariko gukorera Imana gukwiriye, ntacyo tuzayiburana, tuzayihamagara itwitabe, tuzayisaba iduhe, tuzayisenga itwishimire, tuzayiganiriza ituganirize. Umwami Yesu yatwigishije n'icyo twakora kugira ngo twere imbuto. Yatubwiye ko ari ukuguma muri we jambo ry'Imana. Ushaka kwera imbuto rero aguma mu ijambo ry'Imana, ni ukuvuga ko agomba kurimenya, akarihoza ku mutima, rikamubamo nawe akaribamo, yarangiza akaryitondera. Agomba kuba ari ryo atekererezamo, akaba ari ryo avugiramo, akaba ari ryo rimuyobora mu byo akora byose, rikaba ari ryo rimuhesha guhitamo. Nitwabikora gutyo, ijambo rizaduhesha kugira ibitekerezo bizima byejeje, kuko kuryakira ni kwakira ibitekerezo by'Imana. Rizaduhesha urukundo, kuko Imana ni urukundo. Imitekerereze y'Imana n'imigambi ye yose bituruka mu rukundo ikunda abantu. Tuzagira ukwizera, kuko kwizera ni ukwemera ko ijambo ry'Imana ari ukuri, kandi ko rifite imbaraga n'ubushobozi byo gukora mu buzima bwacu ibyo rihamya. Kugira ijambo muri twe tukarigenderamo mu isi yacu yose yo kubaho kwacu, niyo nzira yonyine izatugeza ku Mana, tugahinduka inshuti z'Imana tukiri muri ubu buzima, ndetse tukazabona n'ubugingo buhoraho, tukabana nayo iteka ryose nitwava muri uyu mubiri. Kubw'ijambo ryayo tuzashyira mu ngiro, tugafasha n'abandi kurimenya no kurishyira mu bikorwa, tuzakunga Imana n'abantu benshi. Umwami Yesu yabitubwiye neza muri Yohana 15 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 5, ku wa 7 n'uwa 8. Yaratubwiye ati, ndi umuzabibu w'ukuri, kandi data ni nyirawo uwuhingira. Ishami ryose ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto aryanganyaho amahage yaryo, ngo rirusheho kwera imbuto. None mumaze kwezwa n'ijambo ryanjye, mugume muri nge nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye ku muzabibu, niko namwe mutazabibasha nimutaguma muri nge. Nige muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri nge nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Nimuguma muri nge, amagambo yanje akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo nibyo byubahisha data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba bigishwa banjye. Nyamara nitwiyobagiza ijambo ry'Imana, ntitwera imbuto, Imana ntizatwima amatwi gusa, ahubwo izitandukanya natwe turimbuke, dutwikwe mu muriro utazima, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira riti, umuntu utaguma muri nge ajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze bakazayaterateranya bakayajugunya mu muriro agasha. Iri ni ijambo riri muri Yohana 15 ku murongo wa 6. Ndetse na Yohana Umubatiza yari yabivuze abonye abafarisayo n'abasadukayo benshi baje kubatirizwa, kuko yari azi ko bari indyarya batavugisha ukuri. Yarababwiye ati, naho mujye kubatizwa mwemere mwere imbuto z'abihanye, kugira ngo mukizwe,
n'ahandi hoho ntibizabuza kurimbuka. Yongeyeho ati ndetse ubu intorezo igezwe ku bishyitsi by'ibiti, nuko igiti cyose kitera imbuto nziza kizacibwa kijugunywe mu muriro. Iri ni ijambo dusanga muri Matayo mu gice cyaho cya 3 ku murongo wa 7 kugeza ku wa 10. Ubundi umwami Yesu ngo yari mu nzira azamuka aja i Yerusalemu arasonza. None habona igiti cy'umutini ku muhanda, aracegera agishakaho imbuto zo kurya, asanga n'ibibabi gusa nta mbuto kigira. Niko kukivuma giheraho kiruma. Ibi tubisanga muri Matayo 21 kuva ku murongo wa 18 kugeza ku wa 20. Ni ukuri uku niko bazamera abantu bose Yesu ashakamo imbuto ngo yikirize abatarakizwa akazibura. Urundi rugero umwami Yesu yaduhaye ni igihe atubwira umugani w'abagaragu bahawe italanto. Uwa mbere yahawe italanto 10, arazicuruza azibyaza izindi talanto 10 ziba 20. Uwa kabiri ngo yahawe italanto 5, azibyazamo izindi 5 ziba 10. Uwa gatatu we yari yahawe italanto 1, arayitaba ayisubiza shebuja uko yayimuhaye. Babiri ba mbere barashimiwe kuko italanto zabo bazibyaje umusaruro, nawe wa gatatu atungukiye shebuja yamwatse niyo yari afite, arangije amujugunya hanze y'ubwami bwe. Ngo aho niho bazaririra kahekenyera amenyo. Nuko rero bene data, ntitugafusha ubusa ubuntu twawe n'Imana bwo kubona agakiza, ahubwo tukabyaza umusaruro dukurikiza impanuro Imana iduha mu Bakolosayi mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 10, ayitubwira iti mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, mumunezereza muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Nitugira umwete wo kwera imbuto, Imana izatwishimira, yumve gusenga kwacu. Amaso ye ahore ku byo dukora, n'amatwi ye ahore ku byo dusaba. Ikigeretse kuri ibyo, imbuto twera azazikoresha kugira ngo akize abatarakizwa, kandi amaherezo azaduhemba ubugingo buhoraho. N'ahandi hoho nitutakurikiza amategeko ye, ntazitaho ibyo tumubwira n'ibyo tumusaba. Umwami Yesu yarabitubwiye neza atakunyura hirya no hino muri Luka 6 ku murongo wa 46 ati mumpamagarira iki muti databuja databuja, nyamara ntimukore ibyo mbategeka. Umuti umwami Yesu yampaye bwa mbere buduhamagarira guhagarika imikino, yaradusobanuriye neza kurusha rino jambo, aho yatubwiye ati abirirwa bampamagara ngo databuja databuja badakora ibyo ndababwiye, ndabahakaniye. Muri Yesaya mu gice cyaho cya mbere kuva ku murongo wa 10 kugeza kwa 15, Uwiteka tubwira ko arambiwe n'ibitambo tumutambira, amashikanwa n'amaturo tumuzanira, ndetse n'amateraniro dukora tukayakorana ibyaha tutera imbuto z'abera. Yarabitubwiye muri aya magambo ati mpaze ibitambo by'amasekurume y'intama byoswa n'urugimbi rw'amatungo abyibushe, kandi sinishimira amaraso y'inka n'abana b'intama cyangwa n'ay'amasekurume y'ihene. Iyo muza kunshengerera, ninde baba bababwiye ko muza kundibatira urugo? Ntimukongere kuntura amaturo atagira umumaro. Imibavu ni ikizira kuri nge, imboneko z'amezi n'amasabato no guteranya amateraniro ndabirambiwe. Ibyaha bivanze no guterana kwera bikurweho. Iminsi mikuru n'imboneko z'amezi byanyu mwategetswe, umutima wanjye urabyanga, birananiye ndushe kubyihanganira. Nimuntege ibiganza nzabima amaso, ndetse nimusenga amasengesho menshi sinzayumva, ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Erega n'ukuri birumvikana ko Imana iturambirwa igihe cyose twita abana bayo ariko ntitwere imbuto. Duka tsitaza by'abatarakizwa n'abatarakomera mu gakiza. Noneho wagukora wa murimo twahamagariwe wo kunga Imana n'abantu, ahubwo tukabatandukanya, tugatuma bari badutezemo ibyitegererezo bagwa, abandi bakumva gukizwa ataco byungura umuntu, kuko batureba bagasanga turi babi kurusha n'abapagani batazi Imana. Imbere yo kurangiza kino kiganiro,
ngiye kubagezaho ubutumwa bw'Imana buduhamagarira gusenga no kuguma mu ijambo ry'Imana kuko isaha y'impanda irageze. Musenge kandi mugume mu ijambo ryanjye, isaha y'impanda irageze. Data wa twese wo mu ijuru atuvugishije muri aya magambo ati: ndi Imana ya Isaka na Aburahamu, sinigeze mpinduka kandi sinzigera mpinduka. Ubutumwa bugenewe ubwoko bwanjye. Igihe cy'impanda kirageze, n'igihe cyo kunshakana umwete, n'igihe cyo kungira uwa mbere, kuko umugabo cyangwa umugore hamwe n'abana, imigambi hamwe n'inshuti mufite sije wabibahaye. None se ni gute biza imbere y'Imana yabiduhaye? Mwicishe bugufi muri byose, kandi ntimwibagirwe ku itegeko rya mbere, kwari ukunkunda n'umutima wanyu wose n'ubwenge bwanyu bwose, kandi kunkunda mukandutisha byose na bose bigaragazwa n'umwanya mumpa. Murashaka gutera imbere gute nta mwanya mumara imbere yanjye? Nimusenge, nimusenge, mumpimbaze kandi mungarukire. Imitima yanyu iri kure, yatwawe nibateye ubwoba, yatwawe n'irari ribabamo, yatwawe n'icyubahiro cyanyu muri kwishakira. Bari hehe abiheba bakitanga? Mwibagirwe, nzabibuka. Ntimukikunde mu ngamba mufata, mujye muhitamo ubushake bwanjye. Niki nakora kandi? Icyakora ibyo bisaba ko muba munzi kandi ndi mu ijambo ryanjye, kandi abazaguma mu ijambo ryanjye nanjye nzabana nabo. None se mwibaza ko mwatura mu ijambo ryanjye gute? Mwatura mu ijambo ryanjye mu kurisoma, mukaryibwira amanywa nijoro, kandi mugashyira mu bikorwa ibyo Bibiliya ibasaba gukora byose. Ijambo ryanjye rizahoraho iteka ryose, kandi niryo ribamenyesha ubwiza bwanjye. Mwatura kandi mu ijambo ryanjye mu gusenga no mu kwiriza ubusa. Mufate urugero kuri Mose, Daniyeli, Nehemiya, Umwami Yesu n'abandi. Uwiteka Imana yacu yaduhaye n'amagambo ari muri Bibiliya ngo tuyisomere kugira ngo dusobanukirwe neza. Musome muri Yohana igice cy'umunani kuva ku murongo wa 30 kugeza ku wa 32. Musome no kuri Matayo igice cya 6 icya 7 n'ic'umunani. Musome no muri Petero wa mbere igice cya 3 cyose. Mwongere musome muri Luka 22 kuva ku murongo wa 40 kugeza ku wa 46. Imana ishobora byose, Umwami w'amahoro, twongeye kugushimira ku bwa rino jambo uduhaye, ukicisha bugufi ukaza kuvugana natwe. Uzanywe no kutuburira kugira ngo tutazatembanwa n'uburiganya bwa Satani, tukava mu gakiza tukazarimbuka. Turagushimiye rero kandi tukwinginze kugira ngo rino jambo urikomeze mu mitima yacu, kugira ngo dukomeze turigenderemo, ridukize akaga n'amakuba. Imana yacu rero kandi sabye uzagerwaho n'ubutumwa wese kubugeza ku bandi, akabukwiza hose, akaburira abandi, kuko n'inshingano ya twese. Utazababurira amaraso yabo azayabazwa. Tuburire rero abari bugufi bwacu n'abari kure, ikoranabuhanga ryaraje. Telefone zanje ni 0788 517454, 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com, christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abipfuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera, ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abipfuza gushishikara nabo kuzitega amatwi, mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet, yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788
35 07 47. Reka nsubiremo nimero za telefone ni kuri 0788 35 07 47. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa moya kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abipfuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora hano i Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari c'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri farmasi yitwa Karo Pharmacie iruhande ya alimentation yo kwa Ndori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo, uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bakafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, ubatazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa Dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu Gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twipfuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo Gukina birarangiye, mu Gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari mirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe Kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, Icy'igifaransa nacyo kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Asa n'umanitswe mu mayira abiri, guhanyura yitegereze ukuntu akojejwe n'isoni. Numva ijwi ryurira asa n'urangurura, hamagara Yerusalemu, ngwino umusange uruhure. Asa n'umanitswe mu mayira abiri,
nuwanyura yitegereze ukuntu akojejwe n'isoni nta jisho rishaka kumureba nta gutwi ukeneye kumwumvira nta jisho rishaka kumureba nta gutwi ukeneye kumwumvira kandi aribo yaziraga umusaraba nakuye indirimbo nagezeyo mpindurirwa umwambaro narose umuzingo wanjye ndawubonye ya mitwaro iragwa naronseyo rwa rwandiko rw'inzira runyinjiza muri rwa rurembo imiryango yarugurutseyo nagabanye kuri ya migisha wa musozi kera waricaga wawugezeho yari kivume nageze umutima uratsindwa hampindukira imbabazi Golgota kera yaricaga wayigezeho yari kivume nageze umutima uratsindwa hampindukira imbabazi ndemera maze nditaba ndemera maze nditaba umusaraba nakuye indirimbo nagezeyo mpindurirwa umwambaro narose umuzingo wanjye ndawubonye ya mitwaro iragwa naronseyo rwa rwandiko rw'inzira runyinjiza muri rwa rurembo imiryango yarugurutseyo nagabanye kuri ya migisha Golgota wanegeye amaboko ndashima ko wanyemeye Golgota wambereye n'inzira wanyijije ku gicaniro Golgota
nshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho ngorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? arambwira ngo wewe ndi jewe ngo wewe jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefone niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe